Mwiriwe neza ndabasuhuje nk'ibisanzwe, amazina ni Theoneste. Tugarutse hano kuri YouTube channel y'abanyeshuri. YouTube ntabwo ari iyanjye, ni iy'abanyeshuri pe! Niyo mpamvu mugomba gukora subscribe, mugakora like, comment, share, byose. Nimba uri uwa mbere ugeze kuri iyi YouTube yacu, kora comment, ukore subscribe, ukore na like and share, kugira ngo iyo ukoze share na bagenzi bawe babiboneraho, kandi ni umutima mwiza. Ibyo bintu uri kumva ugiye gukora, kuba ubikoze ni umutima mwiza werekanye, kutabikora ni umutima mubi. Ubwo ngubwo ubwo ntabwo uri uw'Imana, niko twabivuga. Reka dukomeze. Nk'uko mubibona hano mu itangazo handitsemo ngo "Dear students", itangazo ryanditswe na BRD. Bari kuvuga ngo "Dear students, we have encountered a technical issue that is temporarily affecting the contract signing process. Our team is actively working to resolve this issue. We will inform you as soon as the process is back up and running. Thank you for your patience and understanding." Aha ngaha bari kukubwira ngo banyeshuri beza, ugenekereje bari kubabwira ngo banyeshuri beza, turabamenyesha yuko aka kanya hari ikibazo, technical issue, hari ikibazo mu gukora contract na BRD. Murakomeza kwihangana, turaza kubamenyesha igihe système iri bugarukeho. Team yacu irimo kubyitaho cyane rwose. Mu kanya turi buze, mu kanya katarambiranye, turaza kubamenyesha ko système yagarutseho neza, noneho mukomeze musinye amasezerano. Tubashimiye kwihangana kwanyu ndetse no kuba mugerageje kutwumva. Aha ngaha mu Kinyarwanda niho bakomeje bavuga ngo inshuti zacu, twagize ikibazo gito, ikibazo gito cy'ikoranabuhanga kugira ingaruka ku gikorwa cyo gusinya amasezerano y'inguzanyo. Itsinda ryacu riri gukora uko rishoboye kugira ngo rigikemure vuba. Turabamenyesha vuba igihe gusinya bisubukurirwa. Murakoze. Noneho ubwo rero aha ngaha twashakaga kubabwira ko abantu muri gusinya amasezerano mukabona ntabwo biri gukunda, ndetse n'abaduhaye imyirondoro yabo ngo tubakorere bikaba bitakunze, mwihangane, aho biri buze gusubiriraho turaza kubakorera rwose, turaza kubakorera, ntimugire ikibazo. Ni iyi foto nari ndi kubereka imeze gutya. Reka tuze tugaruke n'aha ngaha gatoya murebe. Hano bari kukubwira ngo aha ngaha ni muri système ya MINUSA. Système ya MINUSA ni système imwe mufatiramo, mukoreramo application yo gusinya amasezerano na BRD. Iyo BRD rero ni banki itsura amajyambere ihereza inguzanyo abanyeshuri bo muri University of Rwanda ndetse no muri Rwanda Polytechnics. Aha ngaha umunyeshuri usinya aya masezerano aba yarahawe inguzanyo muri UR ndetse na RP, bakajya baguhereza ayo mafaranga nyine nk'uko tumaze kubivuga. Ayo mafaranga uyishyura ari uko usoje kwiga nk'uko twagiye tubibasobanurira. Ubwo rero ni ingenzi kuba iyi application turi gukora aka kanya ugomba kuyikora neza neza kandi cyane, kubera ko ikosa rimwe rito wakoramo ushobora kuba wahomba amahirwe yo kuba wari kuzabona inguzanyo. ukaba waba private sponsored, cyangwa se nunatinda no kubikora ushobora kuzajya ubona buruse nyuma y'abandi bose. Niyo mpamvu tubashishikariza kuba mwatangira kubikora aka kanya, mukatugana tukabafasha kugira ngo ibintu bigende neza. Ubwo reka mbashimire mwebwe murebye iki kiganiro mukakirangiza. Nimba ari ubwa mbere ugeze hano kuri YouTube channel yacu, kora subscribe, ukore like, comment na share. Ntabwo bigutwara igihe kinini pe, kibaye igihe kinini usibye kwandika comment, bibaye igihe kinini comment ivuyemo byagutwara amasegonda 30. Ibyo bintu waba ubikoze. Mwihangane, mujye mugira umutima utanga. Bye. Amafu, amafufu n'amafaranga bibafubike ba di.